Sinari Imana Data, na Mwana, na Roho Mutagatifu. Amina. Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kuwa gatandatu, tariki ya 19, ukwezi kwa munani, 2023. Umunsi wa gatandatu, ni umunsi Kiliziya idusaba kureba, kwiyambaza umubyeyi wacu Bikira Mariya. Akomeza dusabire, kandi natwe nkuko yabaye umutagatifu anyuze mu buzima bwa buri munsi natwe abidusabire. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cya Yozuwe umutwe wa 24 umurongo wa 14 kugeza kuri 29. Muri iyo minsi Yozuwe yari yarakoranyirije imiryango yose ya Isirayeli i Sikemu, maze arababwira ati: "Ubu rero nimutinye kandi mukorere Uhoraho mu butabera no mu budahemuka." Korera Imana mu butabera no mu budahemuka. Bavandimwe, Nyagasani n'uyu munsi aracyaduhamagarira kumukorera mu butabera no mu budahemuka. Iyo uvuze muri iki gihe ubudahemuka, hari abantu baguseka da. Ubudahemuka se buracyabaho? Ejo nari ndimo nganira n'abantu barambwira ati: "Simase, biracyaho kugira umugore umwe." Bavandimwe, hari igihe abantu biharezo kugira ngo bajustifiye cyangwa se bahe igisobanuro cy'imyitwarire yabo. Ukumuravuga ati: "Ntabwo umugore umwe akibaho." Kubera iki? Kuko byamunaniye gutunga umugore umwe, byamunaniye kubaho mu budahemuka. Reka mbwire abantu bari mu ngeso y'ubuhemu, ubusambanyi, birirwa birukanka mu bagore cyangwa se mu bagabo, ko Imana ibahamagarira ubudahemuka. Turabizi muri iki gihe hari ibibazo byinshi mu ngo, abantu, abashakanye, ubudahemuka burabagoye. Ariko si n'abashakanye gusa, n'abiyeguriye Imana, twese ubudahemuka buratugoye. Umuntu yumva hari igihe cyo gukorera Imana n'igihe cyo kwirekura, akikorera ibyo yifuza, akikorera ibyo ashaka. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwira ngo hahirwa uwihangana akageza ku ndunduro. Niba rero wubatse urugo, bindahemuka. Niba wariyeguriye Imana, bindahemuka. Tuzi n'abantu bajya bacumuza abiyeguriye Imana, ubwo wenda dasanga n'abiyeguriye Imana bacumuza abashakanye. Buri muntu wese aho ari yirebe, yisubireho. Kandi tumenye ko ubudahemuka nubwo igihe cyose, ntabwo ari uko umaze imyaka myinshi mu biyeguriye Imana cyangwa se mu muryango wubatse ugomba kurangara. Oya, ni igihe cyose uhamagariwe kubaho ubudahemuka. Yozuwe rero ati: "Mukorere Uhoraho mu budahemuka no mu butabera." Nimwigizeyo ibigirwamana ba so bayobotse hakurya y'uruzi no mu Misiri, maze mukorere Uhoraho. Ariko niba gukorera Uhoraho bitabashimishije, uyu munsi muhitemo uwo mushaka gukorera. Byaba ibigirwamana ba so bayobotse bakiri hakurya y'uruzi cyangwa se iby'abahemori mubereye mu gihugu. Musa abonye yongeye kubabwira guhitamo. Bavandimwe, ni ukuri kuba umukristu ni uguhitamo. Kandi burya iyo uhisemo, byanze bikunze ugira umurongo ufata w'ubuzima. Ariko iyo ukijarajara, ntabwo ushobora kugira inzira unyuramo. Kuko mu gitondo uri muri iyi, ikigoroba uri muri iyi. Uyu munsi uraha, ejo bundi uri hariya. Hitamo Yesu. Hitamo inzira iboneye. Hitamo kugendana n'Imana. Kandi nubihitamo, hari abo uzasezeraho, byanze bikunze. Rero gukorera Imana ni uguhitamo, kandi guhitamo ni ukuzinukwa. Rubanda rero baramusubiza bati: "Hehe, hehe, ni igitekerezo cyo kwimura Uhoraho ngo dukorere ibigirwamana."
baramutsembereza ati reka ndatwe twariyemeje hehe no gukorera ibigirwa mama uhoraho niwe mana yacu batuvanye mu gihugu cya Misiri twe n'ababyeyi bacu akatuvana mu nzu y'ubucakara agakorera ibyo bimenyetso bikomeye mu maso yacu yaturwanyeho mu rugendo rurerure twakoze no mu mahanga yose twagiye tunyuramo uhoraho yirukanye amahanga yose imbere yacu cyane cyane abahemori batuye igihugu natwe rero tuzakorera uhoraho kuko ari we mana yacu tega amagambo meza natwe rero tuzakorera uhoraho kuko ari we mana yacu ese amagambo nayo wayasubiramo nange rero kanaka Silasi Alexandre Silvestre Steven Maria Agnesi Benedetta Njewe Imakurata nzakorera uhoraho niwe mana yanjye muvandimwe nta yindi mana ibaho nta yindi mana yo kwizerwa nta yindi mana yagumukiro usibye imana ya Israheli Yozuwe ayo magambo yarayumvise n'amatwi ye Yozuwe abwira rubanda ati ntabwo muzashaka gukorera uhoraho kandi ari imana y'intungane ni imana ifuha itazihanganira ubwigomeke bwanyu n'ibyaha byanyu nimwitandukanye n'uhoraho mugakorera ibigirwamana by'amahanga azahindukira abagirire nabi abatsembe nyuma y'ineza yose yabagiriye rubanda basubiza Yozuwe bati reka da ntibikabe kuko tuzakorera uhoraho Yozuwe arababwira ati musanzwe muzi ko muri mwe ko ari mu bwanyu mwihitiyemo gukorera uhoraho basubiza bati turabyiyemeje Yozuwe arakomeza ati noneho rero nimwigize ibigirwamana by'amahanga biri muri mwe maze mwerekeze umutima wanyu kuri uhoraho imana yanyu Yozuwe arabona neza ko umuryango w'Imana ugitsikamiwe n'ibigirwamana. Bavandimwe muzareba uburyo dusenga. Abantu barasenga bikoreye ibigirwamana. Basenga bafite imigi bambaye. Bafite ibintu bisize mu gitondo. Barasenga bakajya ku mupfumu, bakajya ku bahanunzi bazi neza ko bafite ibigirwamana. Natwe ibigirwamana turacyabifite mureke tubyize tureho tumenye ko twahise n'Imana rubanda rero ati tuzakorera uhoraho Imana yacu kandi tukumvire ijwi rye uwo munsi isikemu Yozuwe ajyana isezerano na rubanda abaha amategeko n'umuco bazagenderaho ayo magambo Yozuwe yandika mu gitabo cy'itegeko ry'Imana afata ibuye rinini arishingishaho ngaho munsi y'igiti cy'umushishi cyari bugufi y'ingoro y'uhoraho Yozuwe abwira rubanda rwose ati dore iri buye ni ryo rizadushinja kuko ryumvise amagambo y'uhoraho avugana natwe nza rizabashinja kugira ngo mutabeshya imana yanyu Yozuwe yohereza rubanda buri muntu mu isambu ye nyuma y'ibyo byose Yozuwe mwene Nuni umugaragu w'uhoraho apfagejeje ku myaka 110 bako amaze kubasubirishamo inshuro nyinshi ti muzakorera uhoraho mwimuri ibigirwamana nawe unyumva uzakorera uhoraho ngaho rekura ibigirwamana turazirikana Zaburi ya 15 uhoraho ni wowe munani wanjye n'umugabane wanjye muvandimwe uhoraho naba umunani wawe n'umugabane wawe humura ntacyo zabura Ivanjili ntagatifu yo turesanga kwa Matayo umutwe wa 19 umurongo wa 13 kugeza ku 15. Muri icyo gihe Yesu baramuzanira abana bato kugira ngo abashyireho ibiganza abasabira. Maze abigishwa be barabakabukira. Yesu niko kubabwira ati nimureke abana bansange. Uhemukira umwana azabibazwa. Ariko kibabaje nuko abantu basiga bahemukira abana b'ibyariye iyo utaye umwana wawe uba ugiyeye yohereje umwana wawe mu mahanga akiri muto cyane umwikuyeho ubusigaye ukora iki
iyo wirengagiza umwana wabyaye umwana akazarinda ababarira mu gasozi cyangwa bajya mu muhanda ubushaka iki uyu munsi wa none hari abantu bakibabaza abana hari abantu bahemukira abana hari ababafata ku ngufu ababica urubozo hari abakoresha imirimo y'uburetwa imirimo ikomeye ibatsikamira hari ababicisha inzara niba uri muri abo isubireho dore Yezu we yabahaye umugisha kandi aravuga ngo nimureke abana banyegere kuko ingoma y'ijuru ari yabameze nkabo nuko amaze kubashyiraho ibiganza ava aho hantu Yezu akunda abana kuko bagira umutima mwiza nawe ube nk'umwana uhorane umutima mwiza nyagasani Yezu awuguhe kandi umugisha we uguherekeze urakabaho izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.